kuganira namwe nicyo Angel amaze kuvugaho ndikerekeye umurage. Mushobora kwibaza muti se umurage ko tukiri abajene tukaba tukiriho, ubundi mu Kinyarwanda kenshi bavuga umurage bakunda kuvuga umurage y'umuntu yapfuye agiye gupfa nako akavuga ngo agiye kuraga, akavuga ati nsize umurima, nsize inzu, nsize ibi n'ibi ngibi ku bana banjye cyangwa ku baturanyi cyangwa ku bavandimwe. Ariko ngira ngo umurage dushaka kuganira hano nuriya Angel yavuze ni wa murage, ni cya kindi ushobora gusiga uyu munsi. Kuko gusiga, reka tubanze twumve gusiga si ugusiga kuko wapfuye, gusiga ni ugusiga kuko wavuye muri etape imwe ujya mu yindi, kuko wavuye mu mwaka wa mbere ujya mu mwaka wa kabiri, wavuye muri kaminuza ujya mu mirimo, wavuye mu buseribateri ujya kuba umubyeyi gushinga urugo, wavuye kuri iyi si uratashye sinzi aho uzataha wowe uko ubitekereza. Ariko abemera umwaseri yabibabwira, ijambo ry'Imana riravuga ngo imirimo wakoze izagukurikira. Ni iki kizagukurikira? Aho uzajya hose, yaba mu mva, yaba mu ijuru, yaba mu muriro, uzajyana n'iki? Uzajyana n'uyu murimo wakoze. Hari umudame wensipira ubuzima bwanjye cyane yitwa Dorothy Hayes. Ni umuntu wabayeho hashize imyaka myinshi igihe Amerika yari kirwanira civil rights. Uwo mwana w'umukobwa yavutse mu muryango yagize ibyago bibiri. Ubu ntitwabyita ibyago, icyo gihe byari ibyago. Icya mbere yarabanje avuka ari umwirabura. Icyo gihe kuvuka uri umwirabura nta burenganzira na muke yawe ufite kuko ntiwari umuntu nk'abandi. Arangije avuka ari umukobwa, nacyo cyari ikibazo gikomeye icyo gihe. Nabo ntimugire ngo uburenganzira bafite ubu ngubu bari babufite icyo gihe, ntabwo bari bafite. Ariko ntabwo yahagarariye aho ngaho, yaravuze ati sinshaka kuzaceceka, ndashaka kuzibukwa nk'umuntu wagerageje. Kugerageza ntabwo ari ibintu bitegereje imyaka 50. Kugerageza ni ikintu gitegereza intego. Ngira ngo abavuze bose hano mbere babitubwiyeho gutangirana intego mu mutwe wawe. Burya iyo watangiye kenshi uba warangije, kuko iyo watangiye utera intambwe ya kabiri ugatera iya gatatu. Ariko iyo wicaye ntutangire ntaho ujya. Iyo nta ntego ufite ntitangira ko ntayo ufite. Uwo mwana w'umukobwa rero yaravuze ati jyewe nzarwanya injustice n'ibyo ashaka nzakora. Ntabwo byatinze kwerekana yuko koko afite kubirwanya, kuko yagiye kujya muri kaminuza. Ageze ahantu hitwa Pennsylvania baramubwira bati wakererewe. Ati nakererewe gute ko batararangiza kwandika? Baramubwira batoya turacyandika, ariko amategeko y'iki gihugu atwemera kwandika abirabura 2 gusa mu mwaka. None wowe uje twarangije kwandika abandi 2, genda uzagaruka umwaka utaha. Yaraharanye kugeza igihe ntabwo yagiye muri University ya Pennsylvania, mpaka yagiye mu ya New York, arangiza muri Columbia mujya mwumva. Uwo ni umuntu w'amateka wapfuye ejo bundi abantu bose bazi, wavutse mu muryango ukennye cyane akavuka. Ubwo ndashaka gusubiza kuri cya gisubizo abana bakomeje kuvugaho cyerekeye buruse. Natekereje mu bivuga ndavuga nti mbese niba uyu munsi ngiye kwanduza umubiri wanjye kuko nabuze buruse, ejo nibangirira icyizere bakangira ministre w'imari, none umwana wanjye akarwara uwo munsi budget yanjye yashize, mbega imari ntabwo izagira ikibazo, mbega budget support ntizagira ibibazo. Ngira ngo bashora batanga nkunga bazikataga bazagira impamvu kuzaba bakuzemo, kuko umwana wawe yarwaye, kuko umugore wawe yarwaye, kuko hagiye ikibazo. Niba uyu munsi utinyuka kugira ngo wangize umubiri wawe, uzatinya imari ya leta, uzatinya icya mugenzi wawe, uzatinya icy'umuturanyi se? Ngira ngo ni ikintu tugomba kwibaza hakiri kare. Niba uyu munsi ndafite iyo ntego ya integrity muri ngewe, ndafite iyo ntego yo kugira ngo nubahirize umubiri wanjye, ndemeza yuko nero ntazashobora kubahiriza ikindi cyose kizangora. Ntabwo ari morali turimo tuba, ni ukuri, ni reality. Ese niba ndashaka kuri training uyu munsi ngo ndiri training uyu munsi mvuge nti nabuze amavuta ariko ntacyo bitwaye nzisigeje buruse nize, sinjoye kugura isabune mfite uyu munsi nzayigurisha. Ariko kavuga utureka njye gushaka hariya mu mujyi, wenda nabona umuturiste uri muhita wenda yampa 5
ejo uziga neza kuko ufite ubwenge bagurira icyizere bakugirira minisitiri y'imari buke mu gitondo abaturage barira bakugire meya abaturage barira bakugire umukuru w'ikigo hariya kwa masera abana barira bagenzi bawe ese urifuza kuzagira ejo umwarimu w'umwana wawe wabaye utyo wanyuze muri izo nzira urifuza kugira umuntu uzakubera mukuru ukora ibyo ngibyo aho uzakora aho uzaba ngira ngo icyo twifuza ku bandi byaba byiza ko tugitangira ubu ngubu ngira ngo imbogamizi duhura nazo mu buzima rimwe na rimwe ni nziza simbifuriza kugira ngo mukene ubukene ariko ntabwo ari ikintu dushaka kugira ngo kidukureho agaciro kacu ngira ngo agaciro ni zimwe muri valeur tudashobora kugira ngo trading tudashobora kugira ngo hagire ngira ngo ni perezida wa repubulika bivuze ejo bundi ahantu avuga ati umuntu agomba kugira icyo apira yemera akanagipira reka tugaruke kuri subject yacu uwo umwana w'umukobwa nari mbabwira arayinspira ubuzima bwanjye kuko she stood for what she believed yaravuze ati nibiba ngombwa zapfa ajoyininga muvuma ya civil rights bayabumva bose ba Martin Luther King baramuhagurukije muri bisi kuko amateka y'ikira gihugu yaravuga ngo niba umuzungu yinjiye muri bisi haguruka umuha umwanya umwana w'umukobwa yaranze yanga guhaguruka umuzungu azaramuhagaruka aranga byateye imvururu yatumye havamo uyu munsi amateka y'ikira gihugu y'uburinganire ariko nimugire ngo nyahuye n'ingorane yarakubiswe yarafunzwe na hejuru yabyo bagenzi be bariya bose tuvuga ba Martin Luther King bari kumwe nawe umunsi bamwica avuga ya disikuru I had a dream bari kumwe bari batanu harimo umugore umwe bahaye ijambo abagabo bane we bararimwima kandi ari we wari ku isonga yacu ariko ntihakagaze yarakomeje yaje kuba ari uba umukuru chairperson wa National Council y'abagore muri Amerika yarinze apfa akibifite yabonye Obama umwirabura yicaye ku ntebe y'Amerika nagira ngo aho ngaho mbabwire yuko buri muntu wese buri gihe cyose mu buryo bw'afite aribwo bwose afite ubushobozi bwo kugira ngo asige legacy wambye utusibugiye nasige iki Jese nasiga iki hano kuri uyu munsi kuri uyu mwanya ndi umunyeshuri nta mafaranga afite nta n'ubwenge bwinshi mfite nta n'iki buse urambwira ngo ngewe nasiga iki what kind of legacy can I leave ejo mu gitondo irahari ninde ukwinspira who inspires you ninde ugira umuntu who speaks to your life ninde speaking to your life ese wirugureba za pornography gusa nk'abo mwavugaga batera amapica bagashyira kuri internet umuntu azabona ikibuno cyawe cyangwa imbere who cares ubwo mutishobora gutekereza abantu bafite ibere muri izari bangaye niba nibura ryari rimwe gusa navuga nibishyire baribona ariko ni menshi n'umuntu umwe afite abiri niba nibura cyari ikintu uvuga uti ngifite jyenyine reka gishyire ku internet n'abatakizi bakimenye reka mabwire bana who inspires you ninde koko iyo ureba internet wumva ushaka kurara utarebye wumva ushaka kurara udasomye nicyo kimuvinga umutima wawe